nabaganirije ku muryango wa rapende ko wakomotse ku nkuru yanjye mpamo ndetse n'iyo nkuru nayibabwiye kuko iyo abantu bekaraga kwa ngari umugabo wese ugukoze harakurura uri kubyumva cyangwa arakoze cyane ata naravuze arabavuze ngo nawe muba washyushye ubu Safi tuwa nayo yadufashije muri kino gikorwa
Nimuje mere turacyafite ndishite kuganiraho kare tukanabarecura mukagenda bamwe mwari muja muvuye gusenga kugira ngo mushe kumuze kubasha kugera mu ngo zanyu. Nimuje mere twakire muhire Jean Claude na Masimeshi atugezeho nawe ikiganiro. Kimisagara timu waka. Kimisagara timu waka. Nina kene soma na kwangari kuka kukaiti nime musi. Ati atyo sari njoye mbrakoze chana. Taya mwina mashira mwiji shuguri. Awa aramimu. Awa meyeshe na ame dawa kituratua sari mwiji. Awa meyeshe na ame uchivimwa. Umenye ngo umepikumurira. I'm not going to be able to do it. Ese umuryango wa La Perle Rwanda organization
watangiye ndara Brianne tayari yinjiyemo abantu bari buze guhembwa. Namwe rero mutere noneho umuntu utera bwa mbere. Umuntu ufite migora ajya ahita amureba ahita amuhereza. Hanyuma rero ikindi kibazo cyoroshye cyane. Umuntu wakurikiye. Hano twari dufite imiryango myinshi, sibyo? Twari dufite imiryango myinshi ndagira ngo hagire umuntu ubwira umuryango wateguye iki gikorwa. Umuntu wateye bwa mbere. Marisena batamureza kigikorwa cyahujwe no kugira cy'abadamu abadamu kugeho by'abadamu bateguye nande oya bateguye nande twabivuze twabivuze waduteguje n'uyu mwana wabisubije wasubije kuki ntwe aha yego urakoze cyane witwa nde Marisarena batamuriza batamuriza aratubwira ati rapere rwose niyo yateguye iki gikorwa ngo muhe amashyi hanyuma rero ibi biganiro bigamije iki atembeye tuhita tumubona Kumugwaneza imakinyi. Hanyuma rero ikibazo cya gatatu ndagira ngo mubwire ingero z'ihohoterwa bikorwa mu muryango aha turahabana nka batatu umwanya batubwire umuntu ajya avuga urugero rumwe ingero zikorerwa ihohoterwa ryo mu ngo icya mbere ni ukuba umugore adakora umugabo akamutoteza ikindi ni ukuba warabyaye abana b'abakobwa akakubwira yuko mu muryango wawe utabyara abana b'abakobwa gutoteza yego urakoze undi ubanza tubwirize Jacqueline yabikoze